Imana ariyo mugenga wa byose, ariko iyo udahari najya ngusenga, ni ukuri. Chéri, ndabizi ibi tuzabicamo kandi bizarangira, sibyo? Nta muntu ndabona ufite umutima nk'uwawe, nta muntu ndabona unkunda nk'uko ubikora. Chéri, kubona ko gusenga ari byiza, wagaruye akabaraga. Yeah, ndi muzima njyewe. Uri muzima? Njyewe ndi muzima. Uri kwiyumva? Ahubwo mu minsi y'imbere turatangira tujye dushaka ahantu tujya guhinga, kandi nabishobora. Uzi guhinga? Iribagiza na Cyusa ko inyamaswa zibariye we. Gira umutima hamwe, ntugire ubwoba, nje kuguha amakuru yizewe. Umva urukundo we, rumwe rwa Romeo na Juliet. Iki bebe apu curi Cyusa na Iribagiza akomana inshwi avenosiya yinsetsa disi we. Ya mama, urukundo, ndakeka neza wumvishije runo rukundo rwabo. Gusa icyo si cyo kinzanye kubabwira, nje kubabwira ibigendanye n'iyi foto muri kubona iriho inyamaswa. Biraba ibyuya ntibibe amaraso. Nizere ko wowe uri burangize ino videwo uri bumenye byinshi ku iyi foto. Ese yaba ari ibya nyabyo cyangwa yaba atari ibya nyabyo? Ese baba bagiye gupfana nka Romeo na Juliet, nk'abakundanye bagapfa nta n'ubukwe? Ako we, biraba ibyuya. Reka dutangire mwiyumvire. Mbere y'uko dutangira, reba aho hasi handitse subscribe kuri iyo buto, ubanze uyikandeho kugira ngo iveho yivivure, ufungure n'inzogera uzajya ubona ibiganiro byacu bya buri munsi kugira ngo bitazajya bigucika. Iyi niyo channel ya mbere ushobora gusangaho amakuru yizewe agendanye na filime Inzira y'Umusaraba, kuko ni channel ebyiri zonyine uzasangaho ibyo biganiro. Uzasanga hari Big Family TV ndetse n'iyi channel, nizo channel zonyine ushobora gukora sub, megabyte zawe ntizikajye zishirira ubusa mu bantu bari kukubeshya. Nizere yuko ibihuha by'abantu bari kujya bababeshya, iyo mutakoze sub, umuntu araza akababeshya ngo Iribagiza arapfuye, ngo Cyusa arapfuye, ngo indi arapfuye, ugatakaza umwanya wawe uri kumara megabyte zawe z'amafaranga yawe. Kora subscribe kuri iyi channel maze ufungure n'inzogera kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu, amakuru yizewe akugereho ku gihe. Kandi subscribe, mbibutse, ukandaho rimwe gusa, indi minsi yose ntiwongera gukandaho kuko muri abantu bacu. Turabashimira cyane abantu mutwumviriza muri hanze, muri mu Burundi, muri Kenya, Tanzania, Uganda ndetse na Congo, ndetse n'Abanyarwanda bacu tutabibagiwe. Muri ab'agaciro, mukwiye kubahwa, mukwiriye indabo zanyu. Rero mutagira ngo nabatindiye cyane, ntabwo ndi bubatindire, ngiye kurasa ku ntego, icyo bita mu magambo makeya mbasogongeze ku bijyanye n'iyi foto muri kubona hano. Ese koko izi nyamaswa yaba arizo zaba zigiye kuba zagirira nabi Iribagiza na Cyusa? Ibyo ni ibintu uri kwibaza, kandi izo ni inkuru abantu batangiye guhimbahimba. Ese koko ko batagera kuri terrain, nkanjye wigerera kuri terrain bari gukina? Mwagiye muko muza nkabaha amakuru ya nyayo. Abakoze subscribe bamaze kumenya yuko ibintu bigenda neza hano. Niyo mpamvu nawe ngushishikariza, wowe mushyashya ukihagera, kora subscribe kugira ngo ibi bintu ntibikajye bigucika, kuko aba ari amakuru yizewe. Abantu baraza bakababeshya ngo ninde wapfuye, ninde wapfuye. Ntawe, nimba hari ikibazo tugomba kukikubwira. Nkurikije iyi foto, abantu baje barababeshya ngo inyamaswa zirabariye. Ese koko nibyo? Nanjye ndabona ari byo. Ese kari njyewe ugiye kuguha amakuru, witeguye gute ayo makuru? Jya muri comment utubwire ukuntu uri kubyumva, ugaruke wumve. Reba ino foto nyine, bari bahoberanye bameze ati dupfane, batekereje ati dupfane mukunzi wanjye. Ibyo rero bigatuma abantu benshi bakutse imitima. Ese koko nibyo? Ari njyewe uri bubikubwire, kandi ndi bukubikubwire mu buryo bwabyo nk'umuntu w'agaciro akomana. Abantu rero muri kudutera inkunga aho ariho hose, muri abantu b'agaciro. Mbibutsa neza ko dufite TikTok account yitwa Big Family TV, mujyeho mudufollowinge. Tugiye kujya dukora live guturuka saa 10 z'umugoroba kugeza saa 11:30. Murumva ko ari igihe kinini, amasaha 2 yose. Mujye muba muhari. Twirire show. Eka nawe, yinsetsa disi we, Avenosiya. Rero ntabatindiye rero, bantu banjye, reka nze ndase ku ntuze ku ngingo. Ubuzima bari barimo mu ishyamba, telefone bayibatwaye, mwabibonye. Ese kuko iriya telefone, ese ibi buzima bari kubamo muri iki gihe ni inyigisho? Ese urukundo nk'uru nguru ruracyabaho? Mbabarira umbwize ukuri nawe, ni ukuri ntakubeshye, urukundo nk'uru nguru nta muntu ku iyi si w'umukobwa cyangwa w'umuhungu wakihanganira umukunzi wiwe ari mu bibazo nka biriya ngo yihangane bagumane. Mutekereza neza nawe, wishyire ubu koko mwabyemera ari wowe? Gusa ikigendanye n'uko abantu batangiye kuvuga ati bahuye n'inyamaswa n'ibiki, nta nyamaswa bigeze bahura nazo, nta n'ikibazo. Ahubwo hari andi makuru mbafitiye meza cyane agendanye na Isimbi, Iribagiza ndetse na Cyose. Ese ayo makuru waba uyitezeho iki? Wowe uri bukore subscribe mu kiganiro kiri busohoke mu kanya atari iki ngiki, uri bumenye amakuru ya Isimbi, Iribagiza na Cyusa. Ndetse kubera yuko ariyo makuru nari ngiye kubaha nonaha, ariko habonetsemo ikibazo cyo kuza kubabwira ati abantu bari kubabeshya ibintu, ntimubigendereho, ntimugire ikibazo, ntimukuke imitima kuko turabakunda. Yego, murakoze cyane kandi musigare amahoro. Nongera mbibutsa ati ushaka inkunga ushaka kudutera inkunga, sorry, cyangwa kwamamaza cyangwa kugira ikindi nyunganizi utubwira, watwandikira kuri WhatsApp yacu 0788975237, cyangwa ukaduhamagara kuri 0794406355. Murakoze, Imana ibarinde. Ubwo mu kanya muze mbahe ikiganiro cya nyacyo. Ni uko hano narinje kubabwira ati mureke gukurwa imitima n'abantu ntubari kubabeshyabeshya. Nta handi amakuru yizewe wajya uyakura usibye hano honyine. Murakoze.